Yesu ashimwe bene data, nongeye kubasuhuza kuri mwe mwese dufatanya gusoma ibyanditswe. Uyu munsi dukomeje gusoma ibyanditswe byera, kandi ndabararikira rwose gufata Bibiliya zanyu kugira ngo dusangire amagambo y'uno munsi. Uyu munsi turasoma amagambo yanditse muri Yobu 34, dusome n'amagambo yanditse mu Bakorinto ba mbere 4, 5 n'ibice 6. Amagambo meza cyane. Amagambo twasomye muri Yobu ni amagambo mu by'ukuri yarameze nka aci intege Yobu, amwe ariko ukuntu akiranirwa, ariko anerekana n'imbaraga z'Imana, ukuntu ari yaremye ijuru n'isi, ikora ibyishatse kandi igize ikivuga cyangwa ategeka cyagera ku bantu kandi abantu kikabamerera nabi. Amagambo ushaka kugira ngo ntindeho cyane ni amagambo yanditse mu gitabo cy'Abakorinto. Mu Bakorinto twasomye amagambo meza kandi akomeye, kuko ni amagambo y'imbuzi ku bantu b'itorero. Pawulo, nk'uko twabibonye tugitangira kino gice, ari gukemura ibibazo bitandukanye ari mu itorero ry'i Korinto. Ikibazo gikomeye kirimo hano mu itorero ry'i Korinto ni ikibazo kijyanye n'ibice: abantu kwirema ibice, abantu gusigana, abantu kurwana, abantu kujya kuregana mu batizera, ndetse sibyo nibyo, harimo n'ibibazo by'ibyaha bikorwa nkana muri runo rusengero cyangwa se muri itorero ry'i Korinto. Pawulo rero yanditse agira ngo atange umurongo mu kwiye gukurikizwa mu nzu y'Imana cyangwa se ku bantu bizera. Nabaye frappe cyangwa se nafashijwe cyane n'amagambo yahuguye abikora ntababwira ati: niki gituma aho kugira ngo mukemure ibibazo hagati yanyu mubifata mukabijyana kubikemuza mu bapagani? Ati yo mugiye kubikora mu mamaze gutsindwa, kuko umwe muri mwebwe babigaragara ko yahemukiye undi. Mbese kuki utakunda guhemukirwa aho kugira ngo uhemuke? Amagambo akomeye cyane, akensista cyane, akavuga ati ndijye ariko ko abantu bizera bajya kuburanira imbere y'abatizera. Ibyo ngibyo mu bantu bizera iki gihe byabaye nk'umugani, kuko gushaka ukabona n'umwizerwa muri mu bantu ni ikibazo gikomeye cyane cyane mu bizera. Imana kidusange cyane. Pawulo yahaga agaciro abizera cyane. Mwibuka ko hano yigize kwandika aravuga ngo mugirire bose neza, ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'Imana, cyane cyane abizera. Bishaka kuvuga ngo kuri we cyangwa se ugereze nuko birivuga, umwizera cyangwa se umuntu ukijijwe ni umuntu ufite akandi gaciro, ni umuntu ufite iyindi morale yo hejuru, ku buryo hari ibintu mwatakagomba no kugenderamo. Imana kidufashe. Si ibyo gusa, Pawulo yakomeza ahugura itorero ry'i Korinto aribwira ku bintu bijyanye n'ubusambanyi no kutifatanya n'abatizera. Avuga ukuntu nyine abakristo bashobora kwifata bakajya mu busambanyi bakifatanya n'abatizera. Arabwira ati duhuriye he ku isengero zacu ari umubiri wa Kristo? Nafata gute umubiri wa Kristo nkawujyana mu busambanyi? Imana dusange cyane. Muri iki gihe abantu basenga bitwa ko bari mu nzu y'Imana, bitwa ko ari abaririmbyi, barasambana kandi bakumva ntacyo bitwaye. Ngo ariko ngo iyo habaye icyo gikorwa cyo gusambana, umuntu ababaye umwe mu mubiri n'uwo ngo barimo gusambana, ngo nafata gute umubiri wa Kristo rero nkajya kuwushyira maraya? Imana dusange cyane. Rero ntatinze mu magambo, ndashaka kugira ngo ngaruke ku magambo twaciyeho akarongo. Amagambo yamfashije ariyo ngira ngo tukomeze gutekerezaho uyu munsi twese. Ni amagambo yanditse mu Bakorinto ba mbere 6:19-20. Ni amagambo avuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Imana dusange cyane. Hano Pawulo aracyatsindagira amagambo yo kwitandukanya ndetse no kuba bera mu buryo bw'umubiri. Hari abavuga ngo tuzakizwa mu mutima, ngo umubiri wo ngo ntacyo bitwaye, n'umubiri nyine n'umubiri ngo uzanajya no mu gitakubone. Ariko hano Pawulo aravuga ngo ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uba muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana. Ni ukuvuga ngo Imana yafashe umwuka wayo iwushyira muri twebwe, urazutura muri uyu mubiri, kugira ngo biture ikimenyetso ko twaguzwe, kugira ngo bitumenyere ikimenyetso yuko
turabi imana tutarabise tugomba gukoresha imibiri yacu uko twishakiye umwami wacu dusange cyane ndumva rero nifuza kubifuriza ibihe byiza ndushaho kubabwira ngo niba dukorera imana mureke tuyikorere umubiri umutima nibite namaranga mutima yacu bikorera imana twe kuvuga gusa ngo ah turayisenga mu mwuka ngo ari kumubiri turakora ibyo dushaka Yesu agufashe kanda kugirire neza gahugumana ibihe byiza na hejo Yesu akumugisha amen.